tugiye kureba uburyo bwiza wabasha kuganiramo n'umuntu kuri WhatsApp, mukaganira uri gukoresha video muri bwa buryo bwo kwandika, ahubwo wowe ukajya uganira nawe uri gukoresha video. Ubwo buryo tubwita video note cyangwa se instant video. Ubu buryo rero nibwo ngiye kukwerekera hamwe muri iyi video. Tugiye kurebera hamwe uburyo ki wabasha kuganira n'umuntu uri gukoresha video. Ndabizi abantu benshi ubu buryo ntabwo babuzi, nibwo tugiye kurebera hamwe. Mbere yo kugira ngo dutangire, kanda subscribe, ukande like, hanyuma unyandikire aho muri comment icyo nzagukoreraho ubutaha. Murabizi ko tugenda tuzana utuntu tw'ubwenge. Uyu munsi rero tugiye kwibanda kuri WhatsApp nk'uko tumaze iminsi twibanda n'ubundi kuri WhatsApp. Uyu munsi tugiye kuzana none kuri WhatsApp. Nta kindi tuzakora rero, hari ukuntu uba uri kuganira n'umuntu, uwo muntu ari kwandika ariko wowe udashaka kuganira nawe wandika, ushaka nko kuganira nawe uri kumwereka isura yawe, cyangwa se ushaka kuganira nawe uri kumwereka n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Nta kindi uzakora, uzaza ukande hano cyane kuri aka kantu ka kamera. Nurangiza ugakandaho cyane uhita ukazamura. Ukimara kukazamura rero nta kindi kizaba, urabona isura yanjye ihisizamo. Urabibona? Ako kanya isura yawe izahita izamo. Ni ukuvuga ngo ubwo buryo uzaba ugiye kuganira nawe ukoresheje uburyo bwa video. Urabibona? Hano umwohereza umunota umwe cyangwa se ukamwohereza amasegonda bitewe n'icyo ushaka. Hano nushaka, hano kuri aka kamenyetso kano akangaka kameze gutya nk'uruziga, uzaza ugakandeho ushaka nko kumwereka ibindi bintu biri inyuma. Hano turi gukoresha kamera y'imbere ya telefone, nushaka kumwereka n'ibindi bintu biri inyuma uzahita ukanda hano. Urabibona? Urabona mpise nerekana ibindi bintu biri inyuma. Urabibona? Guys, kano kantu nakubwenge abantu benshi ntabwo baba bakazi, kandi kano kantu karafasha. Hari ukuntu nyine uri nko kuganira n'umuntu kuri WhatsApp ushaka kugira ngo umwohereze utuntu tw'utuvideo cyangwa se uganire nawe muri kurebana kandi utamuhamagaye. Ubu buryo rero buzagufasha. Urabibona? Hano rero nushaka kuhita uyimwohereza uzaza ukande hariya. Nushaka kuyipozinga cyangwa se kuyihagarika uzaza hano. Ushaka kuyisiba nyine kugira ngo ntuyimwohereze uzaza ukande kuri kariya. Noneho nushaka kuyimwohereza uzaza ukande kuri aka ngaka. Urabibona turayohereje. Ikiyimwohereza rero ihita imugeraho ako kanya. Ihita imugeraho ako kanya bitewe n'uko kaba gafite megabyte ntoya. Mbega ubu buryo nyine ni uburyo bwiza cyane bufasha abantu benshi cyane. Hari ukuntu nyine uba udashaka kumwohereza voice cyangwa se udashaka kumwandikira message nyine isanzwe, uzaza wowe wifatire kano ka video. Urabibona? Nukamwohereza aribwo bwa mbere azayoberwa uburyo bigenze. Urabibona? Uzakamwohereza nawe nashaka kukakohereza nawe azakakohereza nyine bisanzwe. Urabibona? Kano kantu abantu benshi ntabwo baba bakazi, kandi kano kantu karafasha. Urabibona ko ari akantu keza. Urabona aka video kacu kamugezeho. Urabibona? Kagezeho gusa ntabwo yari yakareba. Nakareba hariya azahita hazaho tuvi tubiri. Urabibona? Dore ngaka. Guys, kano kantu nakubwenge, kandi kano kantu kaba karimo n'amajwi. Kano ka video kaba karimo n'amajwi. Urabibona? Uzamwohereza nyine ibyo ushaka kumwohereza, amajwi byose nyine ubirikodinge gutyo nyine gutyo nabikoze, ubundi uhita umwohereza. Urabona ko aka video kacu nakubwenge, gusa wohereza aka video gafite umunota. Ushaka gufata kandi n'ubundi uragenda ugafata kandi gutyo nyine ukagenda umwohereza. Murabizi ko umunota ni mwinshi. Aho ngaho niho ukanda cyane ukafata cyane. Aho ngaho ndi nashyize ako ga fresh. Urabibona? Aho ngaho niho ukanda cyane. Iyo umaze kwakanda cyane uhita uzamura, uhita usa n'uzamuye hejuru igikumwe. Ako kanya uhita utangira kurikodinga. Urabibona ko kano kantu ari akantu k'ubwenge. Wowe rero tugeranye kuri uwo munota, ndakwibutsa gukanda subscribe, ugakanda like, comment, share n'ibindi bintu, ukambwira icyo nzagukoreraho muri comment.